abashyitsi baragwira. Rwiyamirira, Kagozi na Bwenge bahagurutse Cyarubare bajyana gusura munywanyi wabo Sezikeye wari utuye Sovu na Sibagire. Barenga imisozi baterera iyindi, bamaze guhinguka Shyogo na Shyanda ijoro riba riraguye. Nibwo bigiriye inama yo kujya gucumbika ku rugo bari babonye hafi yabo. Wagira ngo Bwenge yahise amenya ko ba nyiri urugo bari barangije gufungura, cyakora hasigaye utwo bararije abana. Bene urugo babaza abo bagenzi uko bitwa, abandi bavuga amazina yabo. Bageze kuri Bwenge ati nitwa Abashyitsi. Nitwa Abashyitsi. Nyiri urugo abanza kwicara arabaganiriza. Hashize akanya abwira abiwe ati ngiye kuruhuka, none zana twa turyo twari twararije abana uhe abashyitsi. Ibiryo bimaze kuza Bwenge abwira bagenzi be ati bavuze ko bagaburira abashyitsi kandi n'igihe witwa gutyo Abashyitsi, ubwo mwebwe muraba mutegereje buriya barabatekera ibyanyu. Sibwo Bwenge abiriye wenyine. Hashize akanya nyiri urugo arongera ahamagara umugore ati ndakeka twa turyo twabaye iyanga, reba na ya mineke iri ku rusenge nayo uyihe abashyitsi. Uyihe abashyitsi. Imineke barayizana. Bwenge ati mwumvise ko iyi nayo ari iy'abashyitsi, ubwo mwe murakomeza kuba mutegereje. Erega imineke nayo Bwenge ayihinaho wenyine. Abandi barategereza burinda bucya. Iso nta kwanga akwita nabi. Bwenge wize amaco yo kwiyita abashyitsi yabyungukiyemo, abandi barara bayura ijoro ribakeraho. Uyu we yategeye kutazongera gukina imikino y'amahirwe, ariko nyine siko byaje kugenda. Abagabo babiri b'inshuti bakundaga gukina imikino y'amahirwe no gutega cyangwa gupinga, utsinze akegukana amafaranga cyangwa ibindi bintu bifite agaciro. Bigeze aho umwe abonye ko nta mahirwe ayifitemo abwira mugenzi we ati ndabirambiwe, nta mukino w'amahirwe n'umwe nzongera gukina. Undi ati ndakurahiye, ndabizi neza kubiretse utasinzira. Wa wundi washakaga kureka iyo mikino y'amahirwe vuba na bwangu ahita agira ati dupinge, nimbireka urampa ngahe. Arongera arapinga nyine.